Yambanye kubasuhuza nk'ibisanzwe, mbaha n'ikaze hano kuri Karimagezi Comedy, ahantu tunonosora amakuru yo hirya no hino mu bihugu bigiye bitandukanye. Uyu munsi tukaba twegereye mu gihugu cya Uganda, aho hari kubera amatora, bari gutora umukuru w'igihugu ndetse n'uwo bita Bobi Wine w'icyamamare, yamanjiye kuba umuririmbyi, aka kanya akaba yaragiye mu byo kwiyamamariza kuyobora igihugu cya Uganda. Ariko uyu munsi tubinonosore, tuvuge ngo bimeze bite, byitwaye gute, amakuru ari kuvuga muri Uganda bimeze bite. Uwo bita Bobi Wine yamaze gutangaza ku rubuga rwa Twitter ngo bamwibye amatora ubuherutse 2021, ariko uyu munsi ntabwo bizongera. Yatangaje ko kandi urubyiruko nirumutora bakanga kwandika amatora ye, hazaba imyigaragambyo ikomeye cyane mu gihugu cya Uganda, muri Kampala ndetse no muri Uganda yose. Imyigaragambyo izaba ikomeje cyane cyane cyane. Ashaka kunyereza amatora cyangwa se ubururu, kambivuge mu kirimi cy'Uruganda, ndetse no kunyereza amatora y'uwo bita Bobi Wine, byo ntabizongera kubaho nk'ibyabaye 2021, yuko ntabizongera kuba uyu munsi. Imyigaragambyo kandi ikomeje kuba Kampala, bari kubona yuko abantu aho kugira ngo hashe iki kiboro, ndetse ni nk'ikintu kiriho ifoto y'uwo bita Bobi Wine, umugabo yahise akiguruka, aremera arasha. Bobi Wine akunzwe mu gihugu cy'u Buganda, ariko batangajije yuko umunsi w'ejo nta myigaragambyo izigera iboneka, ndetse nta nubwo mu gihe cy'amatora, ndetse n'abana bazaboneka mu gihe cy'amatora. Ariko uwo bita Bobi Wine yatangaje yuko ibintu bijanye n'ubururu abantu bagomba kubwitondera, ndetse perezida uhari yabajije uwo bita Bobi Wine ati: "Ko waje ubwa mbere ugatsindwa, ubu ngubu nizere yuko iby'ubururu ubimenyereye, ndetse nshatse kuvuga iby'amatora yuko ubimenyereye gatanu ku kandi, nk'uko ubwa mbere waje uratsindwa, kandi uwatsinze ubwa mbere ntatsinda ubwa kabiri." Niyo n'ayo magambo Yoweri Kaguta Museveni yatangaje, ndetse ayapostinga ku rubuga rwa YouTube ndetse na ku rubuga rwa X hose yagiye abishyiraho, ndetse yavuze ko ntabwo uzigera utsinda. Sinzi, simbizi, reka mvuge make udasanga ibintu bibaye ikibazo. Reka twikomereze ku musore wacu Bobi Wine. Yavuze yuko urubyiruko cyane cyane nibwo rukunze gutora uwo bita Bobi Wine. Yavuze yuko nibatora, nibamutora, cyangwa se ubururu bwe, amatora ye, cyangwa se amajwi yagize bakaza kuyiba, hazaba imyigaragambyo ikomeye muri Uganda ndetse no mu zindi mijyi zigiye zitandukanye mu gihugu cya Uganda. Ngayo nguko icyo nakubwira cyo, wowe utari wakora subscribe uri gucikwa hano kuri Karamugezi Comedy, yuko hanyura ibiganiro bimeze neza, fresh, gatanu kandi bigiye bitandukanye. Kora subscribe, share, comment, like.